haye nka data nabaze kigane mudusobanurire avuze ngo cyaduhamagara Museveni adusobanurire hamagara Museveni abasobanurire uvuze ngo ajya kwihisha ahantu kamera oya nako navuze ko na kamera shaka nyine ntazo ushaka ariko tuba tugomba kugira ngo twiganirire umva ni ubuzima busanzwe mbese byimfashe bita umwana yaje yare Jango hano Duna se makuru Asha di mubone hari ariko se kurimo kwanga tuganira base tukiganira ko ntacyo bitwaye Asha wose uzoca Jendi wenda by'imibereho ubuza musanzwe ukuri hari imbaho byari bisekeje sinavuga ngo nari mbayeho neza kuko buri umuntu yabayeho neza abaho niyo bakubwiye ngo umuntu ngo abayeho neza ni igihe ushaka umwenda ushaka ukawambara ushaka amatuka yanywa kuko wumvuye kushatse mbese ikintu cyose ukeneye ukakibona ko Imana ibishatse kugira inzu bamo ni byiza ariko ntabwo umuntu yakwishyurira inzu gagushakire n'icyo kurya nta muntu ngo namenye n'uwe mugani ngo wakishingira inzu n'umuzinga wayo naho ziba urumva ntabwo bishoboka iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent iyo nitegereje neza nkareba amazi na Innocent nekereza urugendo rurerure mwagenze kuva mu buto bwanyu mwakabeje gukundana I love you so much come to me je t'aime trop nalinga mingi wana Manzi na Innocent nukuri ndabashimiye mwahisemo neza nukuri muraberanye Manzi na Innocent songa mbere turabashyigikiye sikanizere ko umeze neza cyane udukurikirana umunsi ku munsi udahwema gukora subscribe kuri Manzi na Innocent nizere ko umeze neza cyane wowe bashe gukora subscribe ndagushimiye cyane utarakora subscribe ndibaza ko uyu ari wo mwanya kugira ngo tubashe kubana mu biganiro byacu bya buri munsi so kano kanya ndi muri quartier ahantu bita Imasaka murabizi ntago nakwicara nago njya nkwema kugira ngo ubundi kintunze n'umunwa kugira ngo ncuruze umunwa wanjye ukantunga hanyuma nanjye nkabikurikirana gatanu kugana kano kanya nagiye muri quartier zaho Sadunda atuye ndetse na Innocent kano kanya amakuru ahari nuko nyuma yuko Sadunda afunguwe nyuma y'ibyabaye byose Sadunda yagarutse mu rugo kano kanya andi makuru mfite mashyashya wa mwana we wabaga Uganda yamaje kugera mu Rwanda ese yaje mu buhe buryo ese yaje muri vacances yaje kubera ko ese na nyina basubiranye niyo byo dushaka kumenya kugira ngo tubikurikirane gatano kano kanya bimutse aho bari ahantu bita Rurindo kano kanya bari hano za Masaka no bita hafi y'ahantu bita mu Biryogo so kano kanya ndagiye mbikurikirane gatano kandi harana namubonye kuko kugira ngo menye aho batuye byangoye cyane n'ubusi ndamye ariko quartier namaje kwigeramo kuko mu kanya gato yamaje kubona Innocent avuye guhaha amara afite akantu mu ntoki ari bugende guhaha duke ariko uko biri kose bakumenya ngo byifashe bitese umwana yaje mu buhe buryo ese Innocent bimeze bite mino minsi Manzi cyangwa se Sadunda byifashe bite so tugomba kubikurikirana gatarukana igiti tepasonga cyatanga tuzakanza amabere cyambere byabuze mu mvuta y'abademu cyangwa se gahankananiye abagugunya hamagara nimero yanjye 0788 38665 iyo nimero iri kuri WhatsApp nyandikira uwo ushaka kwamamaza kugira ngo ibikorwa byawe bitere imbere hamagara iyo nimero tugutumikire aho wabuherere hose hamagara iri kuri WhatsApp ndetse n'indi ibiri ku biganiro byacu bya buri munsi kuri screen mamuzibonaho buri munsi nimero ziba zihari wowe ufite ibirori bigiye bitandukanye duhamagare cyangwa se utwandikire tuze tugufashe mu birori byawe umunsi ku munsi ibintu bigende neza urabize ko nta foto nta cyabaye twagiye tugeremo ukuntu kuko nabonaga ari muri bino bice bya na ruguru
ariko biri kose magomba kumenya ngo byifashe biturabizi namakuru ona Sadunda muri no minsi yashize hari biho byinshi byagiye bivugwa ese yapfuye abantu benshi bakuka imitima baravuga ati se umuhungu yabaye no mu kino gihe ariko nyuma biza kugaragara yuko hari ibyo yari yakoze nuko inzego zimushyikiriza ababishinzwe baramuhana baramugorora kano kanya akaba yarafunguwe akaba akaba yaratashye mu rugo kamana kumureba tugwijyana gatano kare kumwe n'umwana we bambwiye ko se gavuga ikigande ako biri kose katugende tukurikirane gatano ko kandi ntabwo twatuza nubwo bitoroshye kuvugisha umuntu umutunguye n'igituma ariko nyine nta kundi ko biri kose ngomba kubikurikirana nitonze wa mugana wa muntu ngo nitonze yego twagiye Innocente bimeze bite yo Yesu nashimwe nange usuzocha Jendi Jendewa none se bimeze bite uje hano gukora akumva njye ngumva nabasuhuza nyamuneka basuhuza sari kibazo usuhuza umuntu iyo umamagara kuri phone yago ari kunsuhuza oya ntaje kufatisha telefone zanyu rero biragoye hanyuma se umuntu avuga Sadunda nampamagaye wapi kumfata wapi ninde se ukurangiye hato oya ngiye ko mba ndi kuzenguruka kuri karite zose peje amakuru ndamenya ko mwaje nahangaha ariko musubiriye mu shawe nyirukana mwana ese ukunyirukana ari kibazo nisimize bite ntago uri kubibona se umwana yaje ryari ngwiki ari kuvuga ngo kirata haruguru abona kamera yawe oya si ngombwa kamera ntago ari nziza haruguru abona naraka oya ntago ni nango ngo urakare basi mama horore twiganira ariko ndagira ngo akomyeyo ni nini Hai nka data namaze kigane mudusobanurire avuze ngo cyaduhamagara Museveni adusobanurire ahamagara Museveni abasobanurire uvuze ngo uzajya kwihisha ahantu kamera oya navuze ko na kamera shaka nyine ntazo shaka ariko tugomba kugira ngo twiganirire umva ni ubuzima busanzwe nese byimfashe bita umwana yaje yari Jango hano yaje ryarese byari ngombwa koko nje kuza mutatumiwe ega turabakunda mwabana gukunda abantu sebuza ngo muze mutatumiwe nyine tubaganirize umunsi ku munsi tumenye ubuzima bwabo bwifashe bite komera ndakomeye urukundo si byose ni urukundo najya kwigendera ukanyitanga nyine wewe twigaye kose kuganira nanjye hari kibazo usanga mu muhanda kuvuga ikiganiro ngiye byanye bibi nari kuvuga ubwira umwuka wera akabasobanurira nese bazi nsubiza yaje ryari amaze n'iminsi bitata aho ngaho ibiri yaje ubundi azasubira se ubungu cyangwa kuba yaraje muri vacances ntabwo ndabimenya sindabimenya Sadunda se makuru Asha mubone hari ariko se kurimo kwanga tuganira ase tukiganira ko ntacyo bitwaye Asha wose uzocha Ngendi avuze ngo iki ngo genda ngende wa Asa tukiganira amakuru ya ayo washakaga Asha yaje ubundi Sadunda nushaka amakuru zamwaya mwibariza wagiye tuganiriza bitwaye ikinyamuneka ubu wahurututsi ya wari hose digidi hagutuye ye ntuye Kigali Nyarugenge ubu digidi uragiye muri gare ufashe n'imbote z'imoto n'imbote z'akamoto z'amasaka biyo tugende Masaka rwose utamenera amakara we ati tugende Masaka ati hari abantu batwitsimbye tubamenye amaso kuki mwatwitsimbye mungana nta twari no kubaherekeza rega tukabaherekeza umuntu akabimura ahubwo Imana ishobora kubutazima
Unari gusanga unahica. Ako nzahamya n'ubundi abeshyira ubusa. Akira. Nimpagera ngenda hagera. Uzabona n'abagore. Nzabona imyuka y'abagore. Nzakubitwa imyuko. Ako nyamuneka nese. Ega nta mutsima mubi buhari. Uzogira ngo twiganije gusa musanzwe tu. Hanyuma se ni ngombwa ngo ugende uzane kamera, uhamagare cameraman, uzane n'ibikapu. Niko ako twigendana dutembera. Barambwiye ngo ugwishisha cyane nyine ni ibintu bikuguye. Birangwirire senze ko nari bufubona. Nyine abantu bose ari ukubigwirira abantu karuko byaba. Nyine dore ko bimeze. Ngiye umuntu yarambwiye ati rero njya mbona bakatakata muri kazi ukuntu zahano. Harasaba amaneko zawe. Ngiye nta hantu kwisi nese cyane inama kurega ncuza umudomo. Ko mbona uwo mudomo uzagukora. Oya nasa ako nta ikibazo nuko nawucuruza uvamo akanwa ngo kavuga ngo ibibi ngo niko kabaho gafite ibibazo akange kavuga ibihesha Imana agaciro. Nese mwe mukina ngaryari Nese nagatari myinshi nk'icyumweru n'igice. Nese kumwahise mwimuka mukava za Rulindo mugata muzunanga ibyo nabyo giye kubimbaza. Uraje mbaze ati se ko naherukaga kutoki ukamugeza ku muceri byagenze oya byo urumva ari gihe intera zaziri kuzamuka n'ukuntu ubuzima kagenda buhinduka kandi nabyo tubishimira Imana. Sibyo se havaho kuva Rulindo nzahangaha naho ubuzima butakwerekeza kandi buriya ahantu nabaga ntabwo hari waje nari ncumbikiwe. Numva ntabwo umugabo mwaba mu nzu imwe mwese mucumbikiwe. Ampolisi kandi no mu rugo bari babamagaye ngo umwana bagiye kumwohereza. Urumva ntabwo nari kuguma ahantu. None se Asha we bino batakugonga mwana wa Jango hano Asha yarasaze. None se wari ugiye guhagarika abantu Jango ngino uri umupolisi barakugotomera mu kiganiro niko bavuga. Barakugotomera Jango hano ntago nari hano mu bucumbitsi n'umugabo kandi n'umwana ari hafi kuza ko mama yabamagaraga ko umwana agomba kuza nyine ka akumbuye kaza muri vacances. Kuri nimba nari twari tugize Imana tubonye umuntu uvuga ati muze mushaka inzu mukodesha ndebe ko nabagenza ntabwo twari kuzana impamvu twageze amasaka baracyaretse ntabwo zihenze cyane. Ese umuntu niwe wabashije kubishyurira wenda kugira ngo bakodeshereze niwe watwishyuriye amezi abiri. Mufata umwanzuro ngo ati katuve hariya tuve mu bucumbitsi uze batwishyurire. Umuntu yakubwira nawe kuguma mu bucumbitsi umugabo n'umwana n'umugore no kuza ukabugira Imana ukabona umuntu ati ngo kodesha ushaka inzu uba warika kugera agoreka kugera. Okay tujye muri cyagihe wenda bwa mbere na mbere ko ntago nabonye amahirwe kuba nagana nawe mbere wenda muri cyagihe tukaga igihuha ngo Sadunda yapfuye wabyakiriye ibintu giye kugarura ihangana nyine nkusubije inyuma gato ariko ndagira ngo byibuza unganize bya bimeze bite wumvire bimeze bite. Deja nyikimara kubyumva narababaye pe narababaye nitaye ku byankoreye nitaye ku bugambanyi yankoreye. Deja n'umugabo wanjye kandi twarabyaranye papa w'umwana wanjye ntabwo nari kwicara ngo msirimbe ngo numize hawe nkoresha ikirori kuko umugabo yapfuye. Narababaye ndarira mara n'igihe nanavuga rwose kuvuga byaranze kugeza igihe menya amakuru nyayo nyine tumenya amakuru yuko afunzwe. Kiyagiye warubayeho gute nyuma yuko wenda hari uburyo warubayemo wenda aho ngaho wari ucumbitse uba uri wenyine nta muntu ufite ubasha kukwitaho icyo gihe warubayeho gute mu buryo wenda bw'imibereho musanzwe. Ukuntu nari mbaho byari bisekeje sinavuga ngo nari mbayeho neza kuko buri muntu yabayeho neza abaho
niyo bakubwiye ngo umuntu ngo abayeho neza ni igihe ushaka umwenda ushaka ukawambara, ushaka amata ukayanywa kuko wumva yakushatse, mbese ikintu cyose ukeneye ukakibona, muri icyo gihe ubayeho neza. Ariko mu gihe noneho ibyo bintu byagakwiye kuba biri mu buzima bwawe, ibyo kurya icyo ushaka, kwambara icyo ushaka, kuvugisha uwo ushaka, mbese ibintu nk'ibyo ngibyo utabifite aho ngaho ntawe ubuzima bwiza ubufite. Kuri ubu ngubu rero mubayeho gutegura, wenda ufite akazi ukora cyangwa se wenda sazo ndabo bafite akazi akora? Mu bibazo waje uje kumbaza biba byanditse ku rupapuro basi mumenye. Oya ntabwo byanditse ku rupapuro, ahubwo n'utubazo tw'amatsiko mba nifitiye, urumva ni amatsiko mba nifitiye. Rega wabondiyeho patu tugende. Nese ko ntabwo nimagara ruhagarara n'ingenda nge cyane itsimbe barakureze. Asha ingo hano niko mubayeho gute muri no minsi? Tubayeho ku Imana ibishatse. Kugira inzu ubamo ni byiza, ariko ntabwo umuntu yakwishyurira inzu ngagushakire n'icyo kurya. Nta muntu ngo nabanya n'uwe mugani ngo wakishingira inzu n'umuzinga wayo naho ziba, urumva ntabwo bishoboka. Ntabwo bishoboka. Bakugonze mwana wanjye Stama, bakugonze bakugotomeye. Ukarira nkagukubita, ndabona n'ibintu byase bimusubirane kamera zanyu twigendere. Asha twigendere mwana, bibaza ariko bamugonze ngo nawe twigendere mwana, utangiye tuzine twajyana kuganiriza na Sadunda wenda uzamuhamagare nk'uko wanguye. Ntabwo yamfata nuko wanguye ngiye kibazo sibyo, nk'uko wanguye igitibo uzanabigerageza nawe umugwe gitubo. Ntabwo ikibazo nyine kubafatisha abantu ntabwo byoroshye kudufatira nk'uko wanguye gitubo nawe, ariko nzagenda hari igihe uzaga umuntu gitumba ugasanga anyereke ya myuko y'abagore ariko nta mutima mubi nakundi nyine mugire amahoro. Birangiye yanze ko mukurikiye, ariko ko biri kose nubwo tugiye gukuraho kamera ntabwo dutuma agenda ngo yinjire mu rugo tutazi ngo abaheye. Ko biri kose nimba nageze muri quartier ntabwo nahava ntazi ngo ese abaheye atuye mu zihe quartier n'uruhe rugo atuyemo. Buriya buzima musanzwe aho umugabo aguye urenzaho utwatsi, ntabwo wagenda ngo nimba wenda hari n'icyo ushobora gufasha umuntu wanakimufasha. Ariko hano hari kubera ubuzima baba baraciyemo usanga bafite muri make bafite impungenge bavuga ati aba bantu badukurikiza kamera nibo bashobora gutuma bya bibazo bijya bituma mu buzima busanzwe mu muryango wacu, ari nabyo bitera cyane ko nk'iyo abantu benshi bamenye ngo utuyanga n'uwagushakaga abamenye aho utuye. Ariko kano kandi twebwe icyo tugamije ni ukumenya ngo Sadunda byifashe bite, ese babayeho gute, barya gute, kwishyurirwa inzu wenda baduha amakuru yuko ari umuntu wabashije kuba yabishyurira inzu, ariko biri kose ntabwo tuzi ngo barya gute, ikibabeshejeho n'iki. So Imana ikomeze kubarinda, bakore subscribe kuri Manzi na Innocent, igiti nk'ibisanzwe. Imana ibarinde.